shiri nari mukumbuye tukamuvugisha no. Ndumva shiramamagaye. Shiri umeze ute? Oh, amakuru cyane ari mukumbuye cyane. Ko saje kansura. Sha. Iwanyu subwo nta bantu bari ndahatinya abantu reka. Naza ntariri. Yes way. Nyine ubu ndebe ukuntu nahagera. Sarari nanjye ndategereje. Reka nyaruke nta kibazo. Yego. Mezute se chérie. Mezute. Mezute se chérie. Nziza cyane nanjye nta kibazo. Ntiwakumva urya nari ngukumbuye. Koko se. Se wandusha. Jewe ntabwo bizi. Karibu mu nzu. Tambeshye wanyu nabahari. No. Ya munzu iwanyu bansangamo bikaba ikibazo gikomeye cyane sheri. Byiza nuko twahama twicariye hano pe. Nta kibazo rwose ahubwo kamamagara umukozi aza gusuhuza. Kira. Karame Sando. Urasuhuza umushyitsi. Twagize umushyitsi se. Salama bro. Kishaka do. Kadogo ariko sha mwamwije mwitereteshwe umukobwa wa boss nta wasanze ntimubaye mukaza mu masuzugura. Angare basi nimba gusuzugura. Ibi ni sheri wawe. Reka ibyo ntabwo yabinzana. Sheri wawe namushirize wamenye nubwo ndeba ari hafi ya ntayo. Reka. Mikiro ntago nyanyigira nawe urabizi kandi. Ngayihangane genda. Sawa. Ariko nkubwire icyo mbona nuko sha ugiye Imana ve wawe nagasange hano bitewe n'uburyo kameze. Ugasanga wanaraguhitana reka nigendere. Nkubwire ariko sinzongera kukubona hano. Njye ndabona ibya bitoroshye tu. Ntundebera ka gasore kongeye karagarutse. Nk'ubungubu kaba kagiye koko. Umukobwa ko boss yamumpaye akakaba gashaka iki. Sha sinakababarira. Kanze mitemo hamagara. Aro bose imeze kagahungu kagarutse tibuka kagarutse mu minota mike kaba kagiye tibuka rwose babara urunyaro kutebuka tebuka mu minota mike ubuhagize sawa tebuka nanjye ngiye kugenda mbajijisha hanyuma urabo hagera tebuka rwose Bakwitana sha. JB. None ndapfuye. Kira
karame boss muzanire cya cyuma se tebuka ahubwo